Nitwa Jean-Claude Ndatimana, umuryango wa Karmeli nk'uko izina ryawe rivuga, wavukiye ku musozi wa Karmeli mu gihugu cya Palestina, umusozi wari warabaweho n'umuhanuzi Eliya mu isezerano rya kera, ikinyejana cy'umunani mbere ya Yezu Kristu. Tuzi ko umuhanuzi Eliya ariho yerekana Imana y'ukuri mu gutsinda abahanuzi b'ikigirwamana Behali kuri uwo musozi wa Karmeli. Ni umusozi uri muri Palestina hafi y'inyanja ya Mediteranea. Mu isezerano rishya abakristu bakomeje kujya gusengera kuri uwo musozi Imana yari yarigaragarijeho kuko ari Imana y'ukuri. Nibwo mu gihe Kiliziya yari mu ntambara ishaka kubohoza ahantu hatagatifu abayisilamu bashakaga gufata ngo bahagira habo kandi ari umurage wa Kiliziya, abakristu bajyaga mu rugendo nyobokamana rero aho ngaho bishyize hamwe baravuga bati uwasabira Kiliziya akayisabira umubyeyi w'Imana kugira ngo ayitabare koko mutabazi w'abakristu kugira ngo turebe ko izi ntambara z'urudaca zo guhora isaha naho ihanganye igaruza ahantu hatagatifu yasigiwe nk'umurage na Yesu Kristu. Nibwo bishyize hamwe baravuga bati twiyambaza umubyeyi w'Imana Bikira Mariya kugira ngo abamusabe gutabara Kiliziya. Biyambaje umubyeyi w'Imana kuri uwo musozi wa Karmeli bishyize hamwe nk'abantu baza mu rugendo nyobokamana, abona koko intambara irahagaze bavuga bati muzi ko umubyeyi w'Imana yumvise isengesho ryacu agatabara Kiliziya. Bati nimucyo twishyire hamwe twiyite abafureri ba Bikira Mariya bo ku musozi wa Karmeli cyangwa abavandimwe ba Bikira Mariya ku musozi wa Karmeli. Gutyo bishyira hamwe babona ko bashyizwe hamwe n'imbaraga z'isengesho n'igisubizo cy'umubyeyi Bikira Mariya utabara Kiliziya kandi uyitabaye mu gihe cy'intambara y'itotezwa yari irimo, maze bishyira hamwe basa n'abakozi kimeze nk'umuryango w'abihaye Imana bagiye hamwe. Umwepiskopi Alberto, umwepiskopi wa Yeruzalemu, abakorera na itegeko ry'abamonaki ryenga abamonaki babaho basenga kuko bari babonye ko imbaraga zabo zishingiye ku isengesho, bishyira hamwe maze bahabwa itegeko ribagenga nk'abahaye Imana bashingiye ku isengesho abamonaki. Nibwo intambara haje gutera indi ntambara n'ubundi y'abasilamu itera aho hantu hatagatifu bari bafite ku musozi wa Karmeli, bahungira mu Burayi bamwe mu gihugu cyabo abandi mu cyabo, ariko itsinda rinini ryari riyobowe n'uwitwa Simon Stock rihungira mu gihugu cy'Ubwongereza. Nibwo yabasabaga kwinjira mu miryango ihasanzwe batemeye ko bakuba umuryango mushya, bakaba nko mu bafaransa bakinjira nko mu Franciscane, Bagustiniani n'indi miryango yari isanzwe ihari. Nibwo rero bibonye ko bagomba gusa n'abasibangana cyangwa izina ryabo rikazima, maze yiyambaza umubyeyi w'Imana Bikira Mariya amubaza ati se uremeye natwe tuzime kandi twarakwiyambaje. Amateka atubwira ko Bikira Mariya yahise abonekera uwo Simon Stock amuzanira ikimenyetso cya scapulari, umwambaro wa scapulari arawumuhereza amubwira ko umukristu uzapfa yarambaye uyu mwambaro wa scapulari, Bikira Mariya umubyeyi w'Imana azamutabara ibyo azaba atarabashije gutunganya kubera umunyantege nkeya, ariko yaragerageje kubaha amasakramentu n'ijambo ry'Imana uko bidusaba kubaho. Umubyeyi w'Imana Bikira Mariya azanyura muri purugatori wa gatandatu ukurikira ugupfa kwe, akamuvanamo akamujyana mu ijuru. Ntabwo Simon Stock yashoboraga kubyigisha Kiliziya ngo ibyumve kuko ntibari bemewe. Bikira Mariya ubwe yarahagurutse ajya kubonekera Papa Yohani wa 23. Uwo mupapa Bikira Mariya amusaba amubwira ati wowe ugiye guhagararira umwana wanjye muri Kiliziya kuko yari amaze gutorerwa kuba papa, ndagusaba kwemeza indulgensiya nahaye umwambaro wa scapulari no kwemeza uyu muryango mushya w'abavandimwe cyangwa abafureri ba Bikira Mariya bavutse muri Kiliziya Nibwo Papa Yohani wa 23, hanyuma papa yandika inyandiko ntangaza teka ya sabato yemeza indulgensiya ya Bikira Mariya yahaye umwambaro wa scapulari. Guhera icyo gihe turumva ko hari havutse abakarume. Ubwo ni mu mwaka w'1251 nibwo Bikira Mariya yabonekeye Simon Stock. Ubwo guhera ubwo umuryango w'abakarume ubayeho, batangira ari abakarume, ariko hagana mu mwaka w'1300 n'ibirengaho wari umukuru w'umuryango w'abakarume yifuje ko habaho n'ababikira b'abakarumelita, nabo babashyiraho babaho. Mamaze kubaho nabo umuryango w'abakarumelita babaho basenga bakurikiza rya tegeko ryo ku musozi wa Karmeli ryo kuba hari abamonakikazi basenga babaho mu isengesho rihoraho basabira Kiliziya basabira n'abakristu bose.
nibwo rero guhera icyo gihe nyuma yaho ngabakarmelite amaze kuvuka havutse n'amatsinda y'abakristu bibumbiye hamwe bambara biyambaza umubyeyi w'imana Bikira Mariya ariko banambara umwambaro wa Bikira Mariya bagakora ibyo bitwa fraternite cyangwa ubuvandimwe ihuriro ry'abavandimwe biyambaza Bikira Mariya nk'amikazi bwiza bwa Karmeli niyo mpamvu mujya mwumva hirya no hino mu maparuwase hari abakristu bihita ngo ni abakarmeli ntabo ngabo bambaye umwambaro wa Bikira Mariya nk'amikazi bwiza bwa Karmeli basabwa kubaho ubuzima bwabo babaho amasakramentu uko bayasabwa kubaho na Kiliziya babaho ku ijambo ry'Imana bidusaba kandi cyane cyane sikapura rigafasha abakristu kongera kwibuka kubaho amasezerano yabo y'abatisimu kongera kwivuga kwiyambika wa mwambaro wera de abakristu mu Kristo wese yambaye ahabwa abatisimu ko agomba noneho kongera kwisesuraho Kristo akanamugaragaza kandi akamubera umuhamya cyane cyane akanakunda umubyeyi Bikira Mariya akanamukundisha n'abandi nuko rero hariho abakarume hakabaho abakarumelita babaho babamo na kikazi ariko haje kuvuka n'abakarumelita indi byiciro by'abakarumelita byagiye bishingwa n'abakarume kugira ngo habe abakarumelita noneho bakora ubutumwa basohoka mu Rwanda dufite abakarumelita basohoka b'umwana Yesu baba mu diocese ya Butare muri paruwasi ya Rugango bashinzwe n'umukarume kabaho abakarumelita babikira Mariya mwamikazi wa Karmeli baba iririma babibusogo baba ni Kigali Kagugu ni Butare hakabaho abakarumelita ba Teresa Wavira baba ikaduha baba ni Kibingo kaduha ni muri diocese ya Gikongoro Kibingo ni muri diocese ya Nyundo ibyo bice byose cyangwa ibyo byiciro byose bikonje cyongeraho ababikira abakarumelita none bamona kikazi babaho mu isengesho rihora ba muri paruwasi ya Nyamirambo I Kigali n'abandi baba muri diocese ya Cyangugu hafi na katedrali ibyo bice bine hari ikiciro kindi cya gatano nacyo cy'ababikira abamisionari baba Karmelita missionnaire Karmelite missionnaire Teresienne abamisionari ba Teresa Wavira nabo babi Butare baba muri Congo mu diocese atandukanye ya Congo ibutare bakaba muri diocese ya Butare mu Butare mu mugi no muri paruwasi ya Gikore ibyiciro bitanu byose by'abakarmelita icya mbere cyashinzwe n'abakarume bagitangira kimara kubaho ariko ibindi byiciro byagiye bishyirwaho n'abakarume bagize bahumekiye umuntu ari umutagatifu koko babona ko hakwiye kuba abakarumelita bamamaza ingoma y'Imana banasohoka kandi ari abakarumelita bashingiye ku itegeko ryo kubaho ry'umukarumelita n'umukarume no muri uwo murongo ubwo no muri ya myaka y'igihumbi na magana inani Teresa w'umwana Yesu yinjiye mu bakarumelita mu Bufaransa Teresa w'umwana Yesu rero yinjira muri Karumeli yinjiye muri Karumeli ivuguruye kuko mu mwaka w'igihumbi magana atanu na mirongo itandatu n'umunani Teresa Wavira wa mu Espanyoli kaza afatanyije na Yohani w'umusaraba bavuguruye Karumeli bayivuguruye kubera ko muri icyo gihe abakarume n'abakarumelita kubera byinshi bya ubushingano nyinshi zari ziri muri Kiliziya bari basigaye babaho ubutumwa bwinshi cyane bakora ubutumwa bwinshi cyane hanze Teresa Wavira aravuga ati twari dukwiye kugaruka nyamara ku isoko y'isengesho ati nifuza kuvugurura Karumeli nkayisubiza wa mutima yari ifite kwisigivukira kuri Karumeli kubaho bafishingiye ku mbaraga z'isengesho nibwo yavuguruye kuvugurura kwese kwari ugusenya kwari ugushaka kugaruka ku isoko iyo Karumeli rero yavuguruwe na Teresa Wavira ifatanyije na hano musaraba niyo Karumeli Teresa w'umwana Yesu yinjiyemo mwaka w'igihumbi magana inani na mirongo inani n'umunani niyo yinjiyemo asangamo na bakuru be bari bayirimo Mariya na Pauli na bari baramaze kwinjira muri Karumeli na bakinjiramo ari uwa gatatu na mukuru we Serina yakurikiraga na papa we amaze kwitaba Imana akaza kumusangamo iyo niyo Karumeli rero bitagatifurijemo rero